inshuti bakundwa bagiye kugaruka kugira ngo dukomeze ikigwa twari turi kurebera hamwe ubwo twabonaga ko muri biriya bihe byatambutse aho ubutumwa bwiza bwatangwaga ya nkuru nziza yahabwaga Adamu na Eva ubutumwa bugomba kuzigishwa ku isi hose ubwo tubona muri Matayo igice cya 24:14 bikaba igihamya cyo guhamiriza mu mahanga yose ko nohemerwa igahita gukaza aricyo twavuga yuko igihe ubutumwa buzaba burangiye ubwo twabonye uko none bwa butumwa bugenda buri mu ntambwe eshatu kandi izo ntambwe eshatu zikaba zibereyeho kugira ngo igihe cyose tugezemo dushobora gusobanukirwa n'ubutumwa bw'ubukoranye n'igihe n'icyo gihe turimo kuko twabonye ko ubutumwa bwa mbere bwabaga bwerekeza kuri Kristo igitambo cyacu aricyo cyatumaga habaho buriya byo gutamba ibitambo aribyo baga bishushanya Kristo igitambo noneho tukaba twabona ko nanone ku ntambwe ya kabiri ariyo baga ari gusubiza ku buryo umunyabyaha ahinduka umukiranutsi mbese umurimo Kristo agomba kudukorera ari wo twabonye nanone ari umurimo ukorerwa mu buturo bwera mbese mu ihema tukaba barimo biriya byumba bibiri kandi biriya byumba bibiri nabyo bikaba byarakorerwagamo imirimo itandukanye iyo mirimo itandukanye ikaba mu cyumba cya mbere yararebaga Kristo nk'umutambyi ubwo mu murimo agomba kudukorera agomba kutuvuganira ku Mana akatujya gukora umurimo wo tweza no kudutunganya noneho mu cyumba kindi cya gatatu ariho haba umurimo w'urubanza akaba Kristo agaragara noneho nk'umutambyi mukuru murabona ko ubutumwa bwiza n'ubundi ni Kristo baburi buvugaho wenyine gusa ariko none ikibazo cyo twabonye nuko nanone kubera ko abantu bari bafite ubusobanuro bukeya hari igihe nyine bageramo ntibashobora kuba basobanukirwa n'ibyo bagomba kwigisha aricyo gituma twafashe urugero twabonye rwa Apolo ko mu gihe cye yabaga ari kwigisha yakurikije ibyo Yohana yari yarigishije by'umubatizo wa Yohana atarasobanukiwe n'uko umwuka wera waje nibizo mpamvu rero natwe mu bihe byacu no turimo bya nyuma biba bisaba kugira ngo dushobore kuba twasobanukirwa naho tugeze ariko si no kuri Yohana nako kuri Apolo twabonye ikibazo cyabonetse twabonye ko no ku ntumwa nazo zitashobora gusobanukirwa n'igihe zigezemo ku buryo noneho ubutumwa zabaga ziri kubwiriza ndetse nako zabaga zarakize ubyo zabaga zarabwiwe zarabifashe nk'ukuri zitarigeze zireba niba bihuye n'ijambo ry'Imana ariko iyo byose mu mwanya nagira ngo noneho turebe neza turashobora gusobanukirwa neza naho ingorane ziri z'uburyo nyine abantu babiga ubutumwa babiga ijambo ry'Imana uburyo uwo mucyo w'ijambo ubwo mucyo ubutumwa bwiza uba watanzwe mu buryo butari bwo noneho bigatuma bimwe byibagirana niyo bimwe byibagiranye ntabwo bashobora gukurikira kureba iyo ntambwe ya kabiri ibi gukurikiraho n'iyo ntambwe ya kabiri none igize ikibazo cy'uko itafatana n'intambwe ya gatatu urumva ko n'ubundi butumwa waba ugifite ikibazo cy'inkomyi ni nazo mpamvu natwe mu bihe byacu turimo bya nyuma izo ngorane dushobora kuba turi guhura nazo ureke mbere ko dukomeza rero tureba ukuntu ubutumwa bwiza bwagombye kubwirizwa cyangwa se bwibwirizwa bugomba kuba buri mu mvugo yumvikana nk'uko Imana nayo yabiteguye ntitubishaka kubiha ubundi buremere bwacu ku buryo n'abantu badashobora kubyumva reke dusabe abamarayika
dusabe Imana abamarayika batuye hafi batuyobore. Data wera Mana yacu, turajya kugushima kubw'impuhwe n'urukundo tugirira data, kakanya uduhaye ko kugira ngo twongere kureba ijambo ryawe, kugira ngo turusheho gusobanukirwa n'ibihe turimo, cyane cyane turusheho gusobanukirwa n'imitego Satani aba yaduteze bituma tudasobanukirwa neza n'umucyo utugezaho. Turagusaba kugira ngo wowe uzi ubukene bwacu, uzi ingorane za buri wese, ushobora uduhe kubisobanukirwa neza nizo muri ubwo buryo. None nkwereka bene data bari mu mpande zitandukanye, baza tukigana ibyigwa ndetse n'abazabikurikira mu masaha cyangwa mu minsi izaza, abo bose data bazahera ubuntu nawe kandi bazarushaho gukomera bakomezwa nawe. Ndagusaba nk'umwana w'umuntu data, abamarayika batuye hafi batureba bagumye kudukomeza kugira ngo ijambo ryawe rigire umumaro muri hose. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo tugushima kandi tukwinginga kugira ngo tube hafi. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Ubwo rero dukomeje nk'uko nari maze kubibabwira mu ncamake dutangira, nuko ubutumwa bw'abamarayika batatu wari umuburo uheruka, ubwo twabonye ko aribwo butumwa bwa nyuma butangwa nk'umucyo wo kuri iriya nkuru nziza yatanzwe mu gihe kuva kuri gihe cya Edeni, kuko ubutumwa bw'abamarayika batatu aribwo butumwa buza burebana n'uriya murimo wa nyuma Kristo dukorera, ari urebana n'urubanza. Aho rero impamvu ubutumwa nanone tuba tugomba kubwitaho, twabonye ko tubonamo umucyo w'ubugorozi, ari umucyo w'ubugorozi utegura itorero, umucyo w'ubugorozi wateguraga ubwoko bugomba kuzatanga umuburo uheruka. Twabonye ko ubutumwa bw'amarayika wa mbere n'amarayika wa kabiri aribyo bwarebanaga n'amateka y'abakoze abemoye ubutumwa bwa mirere bwo kubaha Imana no kwihimbaza ubutumwa bw'amarayika wa mbere, no ku butumwa bw'amarayika wa kabiri nanone bakaba bageze ku rugero rw'uko bagombye gukomeza inshingano yo gutangaza ubutumwa noneho bw'amarayika wa gatatu. Twabonye neza yuko mu mpera z'uwo murimo w'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, ko mu mpera zabwo tubona ko haboneka amatsinda abiri. Murumva ko tugarutse kuri cya kintu twabonye yuko ubutumwa bwiza n'ubundi bugaragaza ibihande bibiri. Hari bamwe baba koko bari mu nzira y'umucyo bahabwa y'ubutumwa bwiza, hari n'abandi baba bafite ubundi buryo babyumvise ndetse ngo ahanini tusanga ko ngomba kuba batwawe n'intekerezo zabo, bigatuma umucyo bagombye gutangaza batawusobanukirwa. Aho twabonye ko ingorane zabo ko bageze aho noneho, nubwo bwose hari bamwe bari ku ruhembe rw'umurimo. Twabonye abakoze ubutumwa bw'amarayika wa mbere, ubwo ni Mirere na Jose Yarici, kuko batashoboye rwose kwakira ubutumwa bw'amarayika wa gatatu, kuko bageze ku butumwa bw'amarayika wa kabiri, ahubwo bari guhabwa umucyo na Samuel Snow. Bo bageze aho bumva ko ibyabo bigishaga n'undi hari ibyo batari basobanukiwe, nuko bari gukosorwa na Samuel Snow. Samuel Snow ari kubereka ko urusaku rwa mu gicuku bigishaga bari barabisobanukiwe nk'aho ko aribwo urusaku rwa mu gicuku ibyo bari kwigisha, ko nta kuri kubirimo, ko atari ko biri, ahubwo ko urusaku rwa mu gicuku nyine ruzabaye muri kiriya gihe cy'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri. Ubwo twabonye ko nyine byakuri bo byari byarababereye urujijo cyane, ndetse banga umucyo. Ubwo rero niho nshaka kujya aho hantu ngira ngo icyo kintu tukibone neza, nuko kuri ubu mu gihe nk'icyo ngicyo ubutumwa bumeze buryo,
ayo mateka yo mu gihe cya ba Mirere ni amateka tugomba kwigiraho. Ubushize ikintu nakivuzeho babwira byerekeye ukuntu hari ibyo tugomba kubona mu mateka y'ubucyo ubugorozi buba bwarabanje, ko ayo mateka y'urundi aba ari ayacu mu gihe cyacu cya nyuma. Hari icyo kintu kugira ngo tugibone neza, ni uko muri bwa buryo tugomba kwiga amateka tuba tugomba kugira dute, tuba tugomba gufata umucyo watanzwe kera cyane n'ukuntu umucyo wagumye kugenda ukurikiraho ugenda utangwa. Muri umucyo w'ubugorozi bwatambutse, hari inyigisho n'ubundi Imana iba yaragiye yerekana ziba zigomba kuzahura n'igihe cyacu ya nyuma. Ariko kandi nk'uko twabibonye ko umucyo w'ubugorozi n'ubundi nawo uza, kuko inshingano yawo niyo igomba kugira ite, ibigomba kugaragaza bya bihande bitatu. N'ubundi ibiza igomba kugira cya gihe cyo guhamagara abantu kwihana, ariyo biba birebana n'ubutumwa bw'amarayika wa mbere, kwihana. Noneho hakagira intambwe ya kabiri yo kwezwa no gutungana. Ubwo twabonye ko mu mucyo w'ubugorozi iyo ntambwe ya kabiri yangiye, umuntu aba ari ku rugero rwo kujya mu nshingano ahamagarirwa. Ubwo ni ukuvuga ko abantu bundi Imana aba ari uwemewe, kuko ari ukuvuga ngo Imana aramutse agiye n'icyo gihe cye, muri icyo gihe ni ukuvuga ngo Imana ibimuba yaramubaze nk'umukiranutsi, nk'umuntu watunganye, ni ukuvuga ngo wa murimo wo kutweza no kudutunganya uburangiye. Ubwo igihe yagisigaye muri n'iki, nicyo cyo kutunyuza imbere y'urubanza. None twibuke yuko ngo Kristo mu murimo azakora wo gucira imanza bazima n'abapfuye, ni ukuvuga ngo icyo gihe bapfuye baragaragaye nk'intungane, abo ngabo bari bageze ku rugero, abo ngabo n'ubundi baba bagomba kugira bate, baba bagomba baba bafite amahirwe yo kuzaraganwa na Kristo. Abandi Pawulo avuga ngo abo ngabo bapfuye bazazuka, baze noneho dusanganire Kristo. Ubwo rero ni ukugira ngo icyo nshaka kugira ngo turebe neza, ni ukuvuga ngo muri iki gihe cyacu cya nyuma, kugira ngo urwo rujijo rwo kuba birasaba kugira ngo dushobore kubona ibyanditswe mu buryo nyabwo uko tugomba kubyiga. Nagira ngo mwereka yenda twibukiranye amagambo twasomye, batubwira mu ntambara ikomeye, mu ntambara ikomeye ku gice cya 19, aho batwibwira ibyerekeranye n'ukuntu tuba tugomba gufata ibyo byanditswe, cyangwa se n'ukuntu Imana iba yaragiye ihagurutsa abantu ikabaha inshingano, no kuri izo nshingano n'ubundi umucyo w'ubugorozi buba bwatambutse icyo gihe, biba bugomba no kugira akamaro mu mani mavugurura bagomba kuba. Batubwira ko ku ngingo yaho kuri paje yaho ya 351 ku isubi yaho ya mbere, ubwo ni intambara ikomeye igice cya 19, batubwira ko uko ibihe bigenda bisimburana muri buri murimo w'ubugorozi, umurimo w'Imana ku isi ugaragaramo ingingo bitangaje, amahame y'uburyo Imana ikorana n'abantu bayo, n'abantu ahora ari amwe. Amavugurura y'ingenzi yo muri iki gihe afiteho asa rwose n'ayo mu gihe cyashize, kandi ibyabaye ku itorero mu bihe bya kera bifite aho ibyigisho by'agaciro kenshi muri iki gihe cyacu. Amavugurura y'ingenzi yo muri iki gihe twebwe tugeze ubu ngubu afiteho asa rwose n'ayo mu gihe cyashize, kandi byabaye ku itorero mu bihe bya kera bifite ibyigisho by'agaciro kenshi muri iki gihe cyacu. Ndidora ibi nibyo biba bitwereka impamvu tuba tugomba kugira dute,
muri kwa kwiga dusabwa kwiga neza ibyanditswe bisaba kugira ngo noneho dushobore gufata amavugurura yabanje kugira ngo noneho turebe ibyigisho by'agaciro ari muri izo muri amavugurura noneho tuyashyire ku mirongo hamwe n'ayandi noneho dushobore gusobanukirwa n'igihe cyacu turimo. Nizo mpamvu aho tuhabona yuko muri za ntambwe eshatu naberetse ziriya ntambwe eshatu nizo zidufasha nyine gusobanukirwa n'umucyo w'ubugorozi noneho tugashobora tukagerageza kuzishyira ku murongo kugira ngo dusobanukirwe. Ahangaha yenda kugira ngo dusobanukirwe neza gatoya navuga ko nk'abantu babwirije ubutumwa bwa marayika wa mbere abo bose dufata uburyo bigishije batanze umucyo wabo byose ibyo tukabishyira gute tukabishyira ku murongo umwe tukabona ko ni ukuvuga ngo dufate nk'ingero zimwe z'abakoze ubutumwa bwa marayika wa mbere mfate nka Eliya yakoze umurimo wo guhamagara abantu kwiha no kugira ngo basobanukirwe n'Imana nyayo. Urumva ko kugira ngo basobanukirwe Imana bagomba gukorera ubwo ni umurimo wo kuyote wo kwihana wo guhindukira bakafata icyerekezo cyacu. Ariko noneho umurimo wakomejwe nande wakomejwe na Elisa. Ubwo tuvuga ko ubwo Eliya yakoze umurimo wa marayika wa mbere muri umucyo w'ubugorozi noneho Eliya yakoze umurimo wa marayika wa mbere umurimo wa marayika wa kabiri ukorwa na Elisa. Iyo dukomeje tukareba nanone dushobora gufata urundi rugero nanone ku byabaye ubwo bwoko bw'Imana bwari buri kuva mu Egiputa. Zorobabeli na Yosuwa bagiye ku nshuro ya mbere. Nacitswe gatoya ntabwo bavaga mu Egiputa ubwo bari bavuye i Babuloni. Nacitswe gatoya bava i Babuloni bajya gusana urusengero. Zorobabeli na Yosuwa nibo bagiye bwa mbere. Umurimo bari bagiye gukora niwo nanone wagereranye n'iki na wa wundi nanone wa marayika wa mbere wo gushinga wo gukiraho wo gutegura. Noneho nyuma yaho haje hagurutse Esidarasi nk'umutambyi we yaragiye kugira ate yaragiye mu murimo werekeranye n'ibyo gusenga l'adoration yo gusenga Imana gushyiraho ibikongera kubaka ibicaniro kugira ngo gusenga Imana yabo. Iyo dukomeye tukareba nanone tukagera ku gihe cya Kristo tubona ko Yohana Umubatiza yakoze no murimo wa marayika wa mbere ariko Kristo akora iki akora niwe kuko Yohana yari gutegurira Kristo ari gutegurira Yohana yari gutegura Kristo kuza gukora umurimo we. Kristo n'ubundi Kristo niwe wakoze iki ya ntambwe ya kabiri umurimo wo kugira ute wo kwezwa. Yohana umurimo we twabonye umubatizo we yakoraga wo kugira ute wo kwihana. Ubutumwa bw'ubwari bwo kugira ngo bamagana no kugira ute kwihana ariko noneho umurimo noneho wo gutunganya wo kweza ni Kristo wakoze. Aha noneho tuza kutonga marayika wa gatatu ku gihe cya ba Mireri nabo no tubona yuko ubutumwa bwa marayika wa mbere bwahabwaga ngo ngiye gukorera amatorero 7 n'ubwo bwari buri guhamagarira bari muri itorero rya Sarudi byo kugira ngo bakire umucyo wo kubaha Imana no kwihimbaza. Bari gutegura iki kugira ngo bakire umucyo wa marayika wa kabiri wo kugira ngo bibane abantu mu binyoma noneho bagire bate baze bahagarare mu kuri ijambo ry'Imana nyako noneho bagire kwa kunyine kwa ya gusenga kube gufite ishingiro bifite n'ibyiringiro bizima kubera ko baba bari mu kuri
nk'uko tubona muri Mariko igice cya 7:7 ngo yuko ababasenga babikoresha bashingiye ku nyigisho zabo za kimuntu, no kuvuga ngo inyigisho ibinyoma n'ibikibazo, abo ngabo amasengesho yabo ntabwo agira ati ntabwo yakirwa. Nicyo kitwereka yuko ngo kure ko yaramaze kuba ubuyobe kuri kiriya gihe cy'itorero rya Tuatira, kiriya gihe cyabaye imyaka 160 cy'ubuyobe. None nyuma yaho bari babagorozi nabo bakaba bagomba kuba bahagaze mu kuri, bakaba bari batangiye nabo kuyoba. Hari rero noneho twereka ko ngo harakenewe ububyutse. Ikindi kandi ubwo bubyutse gusa nuko bari bakeneye kugira ngo basobanukirwe n'umurimo noneho hategurwe iryo torero rigomba kuzakora iki umurimo wa nyuma. Ni ukuvuga ngo mutunga marayika wa mbere na marayika wa kabiri nabyo tuba tugomba kugira gute, tuba tugomba kubihuza n'ibindi byabanjije. No twabona ndetse niba mwibuka neza nuko turi kwiga amateka y'abamirere, twabonye ko ari amateka yabo twayahuje neza n'ibyabaye ku ntumwa. Ni ukuvuga ngo umucyo w'ubugorozi bw'abantu bwari buri hafi yabo n'ubukirage n'ubugorozi bw'intumwa mu gihe cy'intumwa, n'ibyabaye kuri kiriya gihe cy'intumwa nibyo twabonye ko neza byari bifitanye isano neza n'ibyabaye, bifitanye isano neza n'ibyabaye ku gihe cy'abamirere, amateka y'abarasa. None hari amateka y'abamirere, none urumva ko yari mu gihe cy'ubutumwa bw'amarayika batatu, marayika wa mbere, marayika wa kabiri. None twebwe ubu turi mu gihe turi mu gihe cya marayika wa gatatu. Ariko muri gihe cya marayika wa gatatu aricyo gihura n'itorero Laodikiya, dusanga hasabwa iki? Hasabwa ikintu none cyo kujya gute, cyo kwihana, kugira ngo abantu berezwe iki? Gukora umurimo uheruka, gutanga umuburo uheruka, ari no kuvuga ngo guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ubutumwa bw'amarayika wa gatatu ubwo nzongera tukabisobera tukagira kubunonosora neza. Ubutumwa bw'amarayika wa gatatu buduhamagarira kutaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Abo bagomba guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo, abo ngabo nuko hari umwiteguro bagomba kubanza kunyuramo. Uwo mwiteguro kugira baze kunyuramo nuko bazaba bashoboye gusobanukirwa neza n'ikira none n'ibyabaye ku bandi babanjirije. Kuko bari abamirere bo nabo bari biteguye iki? Bari biteguye ko Kristo agaruka mu nyuma y'imyaka 2300 nk'uko bari barabibaze, kuvuga ngo mu mwaka 1844 bari biteze ko Kristo agaruka. None ayo mateka kandi uko twabonye ko ari habaye isohora, kwabaye ukuzura, isohozwa ry'ubuhanuzi bwari byavugaga by'abakobwa bariya 10 bari Matayo 25, batubwira ko harimo 5 b'abapfu na 5 b'abanyabwenge. Icyari umugani cyabaye noneho cyasohoreye kuri bariya barone ba mirere, ariko noneho kikazasohora byuzuye kuri abazarangiza nyine abazaba barangiriza umurimo, kuko uriya mugani nutwereka ibiba mbere, ibiba mu kwitegura Kristo agiye kugaruka. Ubwo izo murabona ko izo nyungu niko zibaha, niho zitwereka ko ngo ibintu bigomba kugira bate, ugomba gufata imirongo yose ukayihuza. Ndetse wakiri wakongera kureba, dufashe nk'urundi rugero, iyo tugize kuri igihe cya nyuma tukareba nk'ibyabatubwira Kristo nawe abibye tubwira ati mu byaba ku byabaye mu gihe cy'imperuka, ngo ibyabaye mu gihe nk'uko byabaye mu gihe cya Nowa, ni nako bizagira bite mu gihe cya nyuma nubwo bizaba. Ni ukuvuga ngo ujye dufashe icyo gihe cy'amateka yo kurangira ku isi y'igihe cya Nowa irangizwa n'umwuzure, ibyari biriho icyo gihe nabyo bifitanye isano n'ibyiki n'ibiri kuba muri iki gihe cyacu no cya nyuma. Ni ukuvuga ngo byose ubwo turi kwiga gusoma, ubwo turi kwiga gusoma ijambo ry'Imana mu buryo buhagaritse, butari gutambika.
buhagaritse uvuga ngo uri gufata amateka ye y'imbere ukayahuza n'ayandi noneho ugahita usobanukirwa n'ibihe bya nyuma. Ngira ngo rugero rw'amateka y'abari bakoze umurimo w'ubugorozi bwa Cyabamirere, ari amateka yabo turayigiraho ibintu byinshi cyane, ndetse urumva ko none ubu yahoze muri cyayi cya Kristo, none kuva biriya biraza twebwe bikaduha natwe amateka yacu muri iki gihe cya nyuma. Ni ukuvuga ngo hari twereka neza aho dufite kuba twagira ingorane, nizo mpamvu tubwira ngo ibyo byose byabereyeho kugira ngo tugire dute twebwe bitubera amasomo, twebwe turi mu gihe cya nyuma. Nuko rero bene data, reka no mpino nihuse ngane kuri iyo ngingo ndi gushaka kubabwira, mbereke ikintu batubwira cyerekeye iki kintu cyo basangize amateka, noneho tushobore gusobanukirwa neza. Abari kumurikira kuri Zoom, bamurikira Zoom, ubwo mwahita mubibona. Ubutumwa bwiza tumaze kubona ubwo buryo bwo kuvuga ngo ko tugomba gufata ayo mateka tukagenda tuyashyira ku murongo, hari icyo bidufasha ngo bituma ubutumwa bwiza bwumvikana, bugaragara mu mvugo yumvikana cyane. Ubutumwa bwiza buhita bugaragara mu mvugo yumvikana cyane. Ahandi nabwiye ko bituma ndetse n'umwana mutoya ashobora guhita asobanukirwa neza inzira y'agakiza. Bishobora gutuma n'umuntu uwo ari we wese ashobora guhita yasobanukirwa n'inzira y'agakiza bitamugoye kubyumva. Ukuri kw'agakiza dufitemo agakiza kuba kugaragara ari ibintu ari ubworoshye kandi bugaragarira buri wese. Iyo dusomye amagambo ari mu principe de la foi chrétienne kuri page yaho ya 20 umurongo wa 2 naho kuri paragraphe ya 2 muri mu gifaransa ko mu kinyarwanda sinzi n'ibyo icyo gitabo gihari, principe n'amahame y'ukwizera kwa Gikristo, batubwira ko ngo des déclarations simples et claires sont accessibles à la compréhension même des illettrés, des paysans et des enfants, aussi bien que des adultes et des génies. Ibyanditswe cyangwa se ibitangazwa by'umucyo ibitangazwa muri umucyo w'ubutumwa biba ari ibintu byoroshye kandi biboneka kuri buri wese, ku buryo ndetse n'abantu ngo batize, abaturage n'abana ndetse n'abantu bakuze cyangwa se n'abantu nanone bamenure cyane, abo bose uwo mucyo cyangwa se uwo mucyo w'ubutumwa bwiza uba woroshye ndetse ubagaragarira bose. Ntabwo ari ukuvuga ngo birasaba ko umuntu agomba kuba yafite agomba kuba yarize amashuri atagira ate, kuko bamwe bwo bajyaho bakabahisha abandi ngo kujya kwiga ngo bya teolojiya cyangwa ikigo kugira ngo babashe gusobanukirwa, kugira ngo babashe kwigisha ijambo ry'Imana. Ntabwo ariko biri, ahubwo ijambo ry'Imana riri ku buryo bworoshye cyane, ku buryo n'umwana mutoya
ndetse umuntu nawe utarize umuturage aho yibereye mu murima we, iyo byose ku buryo ari ibintu biba byoroshye. Ndetse niyo nabandika mu kigo cya Rwanda nabaye urugero bareka ko ndetse wa muhinzi uri mu murima we Imana yamuhaye uburyo bwo kugira ngo asobanukirwe muri wa murimo wo guhinga, avuga ati ndategura umurima ndabiba muri buriya buryo uburyo bwa guhinga nabwo ijambo ry'Imana ubona ko ubutumwa bwiza burigaragaza neza nk'uko Kristo agenda agatanga imigani byose bigenda bikura byoroshye ku buryo ahita bibona, ku buryo niba ari guhinga barebe ukuntu igiti gikura, umurimo ukuntu yateguye umurima we agatera imbuto zigakura zikagera ubwo zigeze igihe cyo kuzana imbuto, izo mbuto zikagaragara. Ibyo byose ni ibyo none twabyumva nari bivuzeho, urumva ko bimugaragarira. Ntabwo rero ibyo byose byagombye nta kuntu atasobanukirwa n'ubutumwa bwiza akora ubushobozi urebye kuri ubwo buryo. Un individu doué de grands talents et de facultés mentales extraordinaires trouvera dans les oracles divins des trésors de vérité magnifiques et précieux qui pourra s'approprier. Il découvrira aussi des secrets et des sujets d'étonnement qu'il pourra étudier avec de légitimes satisfactions pendant toute sa vie, tout en devinant et au-delà infini. Aha ngaha kutubwira ko ngo umuntu waba ari umunyabwenge afite ndetse n'ubushobozi bundi bugurushijeho bukomeye, afite ndetse n'ubushobozi bwo gufata ibintu, ufite ubwenge bufungutse cyane, azabona mu byanditswe ubutunzi bukomeye ndetse bwiza cyane bufite agaciro gakomeye, ariko icyo gihe noneho bizarushaho kugenda bisobanukirwa, azarushaho kongera gusobanukirwa n'amabanga ndetse n'amwe mu mabanga, ndetse birushaho bizaba ari n'ibintu ndetse bimutera gutangara, azashobora kubyiga ndetse bimufasha cyane, abyishimiye, bimufasha n'ubuzima bwe, ariko ari nako agenda abona mbese ibindi koko birushijeho kuba byinshi. Aha ngaha turi kubona yuko uwo muntu waba afite ubuhanga ubushobozi bundi bwose ashobora kugenda akajya mu byanditswe akabonamo ibindi byinshi cyane, ndetse birushaho gutuma arushaho gutangara, ndetse birushaho kumwereka ibindi batari yanasobanukiwe, ariko ibi byose nta kindi biba bimwongera kindi, biba bigomba kuza bikajya hehe muri za ntambwe eshatu. Icyo bimufasha gusa ni uko bimufasha kurushaho gushikama, akarushaho gusobanukirwa, akarushaho kumva bimuhaye ikintu cyo gutangara, ariko ntabwo ari ukuvuga ngo hari ikindi gishyashya cyaje kitari za ntambwe eshatu za zindi wa wundi nanone w'umuntu utarigize wiga, utarigize ate nawe yashobora kuba yarabonye. Ndetse uwashaka yavuga ko ubu ngubu niba ari kubisobanukirwa ari umuntu uri mu buhanga bw'imibare n'ibice byose, fizike n'ibiki, noneho wa muturage se nawe ko nawe hari ibyo yabonye, ahubwo nawe mu murima we akaba yabonye, ahubwo nawe bimutangaza, ariko nawe bikamutangaza. Ni ukuvuga ngo ibyaremwe n'ibyo tubura byose harimo ibyigisho byinshi cyane, kandi Imana yagiye ibitwereka ku buryo mbese buri wese agomba kuba yabona ikintu cyagira gite kishaka kumutangaza, ndetse kikamufasha gushikama ku byo yasobanukiwe, akabona ko harimo ijambo ry'Imana koko, ko ari Imana koko yiyoguje abikoze. Uretse ko akenshi gusa akora ashobora ku buryo abantu batafata uwo mwanya wo kubitekerezaho, kuko umuntu agiye abitekerezaho byose yajya agera ahantu akavuga ati ko ibintu koko nanjye birantangaje pe. Nizo mpamvu rero ubwo twabibonye muri Yohana igice cya 16:8 niho twabonye ko ubwo butumwa burimo ari ubutumwa butwereka ibyo kwihana, ibyo kwezwa no gukiranuka, hakaza n'ibintu by'urubanza.
ni ukuvuga ngo muri ibi byose nubwo biba bimwe byamutangaje ariko byose biba bigomba kugira ute biba biza birushaho gushyigikira cyangwa se birushaho kwereka wa muntu ziriya ngingo eshatu ukuntu zubatse buriya butumwa n'ubundi n'ibyo byose ari gusoma n'ibyo byose agasanga byose byubakiye kuri ziriya ngingo eshatu. barakongera bakatubwira ko ngo des hommes favorisés, des hommes peu favorisés au point de vue de restriction, aux capacités limitées, privés de la possibilité de se familiariser avec les Écritures, trouveront dans les oracles vivants des consolations, des directives et des conseils. Le plan du salut leur paraîtra aussi clair que la lumière du soleil. Abantu batafite amahirwe cyane muri y'ubuzima bwo mu tubamo, abantu kuvuga ngo bafite ubuzima buciriritse, nta bari mu buryo bwo mu myigire y'inyigisho babonye, badasobanukiwe cyane nk'uko nari kubivuga byerekeranye n'aba barize amasazi n'ibyo byose, abantu ndetse baba badashobora kuba nabo bashobora gusobanukirwa neza nk'ibitabo nk'uko tugenda tukavuga ngo byanditswe, tukaba twashobora kuba wajya muri we yafata nk'ibi byanditswe akaba yashobora kuba yagira ibintu byinshi asobanuramo. Abo bose babona iyo bagirebye ibyanditswe muri iriya buryo naberetangaga ziriya ngingo eshatu, ahita babonamo ibintu bakabona n'inama zibafasha mu buyobozi zibayobora, none bakarushaho gusobanukirwa n'inama y'agakiza nk'uko Mesi izuba koko ribarasira, uwo mucyo ukarushaho kubagaragara neza. Personne n'est obligé de se perdre par manque de connaissances à moins d'être volontairement aveugle. Nta n'umuntu n'umwe wagombye kubura agakiza kubera ko adafite ubumenyi, ahubwo uretse ko ubwo wenda ashobora kubyibuza yigize impumyi, ariko ubundi bwo byose bimeze bite? Ubundi bwo byose bigaragarira buri wese. Ariko nyine wabyandi batubwira ngo hari bamwe bemera kwigira impumyi kugira ngo batareba ibyo byagombye kubagirira akamaro, abandi bamwe bakigira ibipfa amatwi kugira ngo batumva ibyo byagombye kubagirira akamaro. Ni ukuvuga ngo ibyo byose za ngingo eshatu ziba zigomba kureberaho, nizo ziba zigomba kumubera inkingi zituma ashobora gusobanukirwa neza n'iyo nama y'agakiza. Kwihana no kugira ibyiringiro, kwizera isezerano, iyo wari umucunguzi Kristo ugomba kudupfira kandi akatubera igitambo, kandi nawe akatubera umutambyi muri iyo nzira yo kudutunganya no kutweza, akaba tubera n'umutambyi mukuru muri ibyo yo kutuburana imbere, kutunyuza imbere y'intebe y'urubanza. Urumva ko muri iyo magambo gatatu yonyine arahagije, nyine uvuga ngo uretse ko umuntu yaba yigize impumyi, ariko ubundi byose biragaragara. None twakwibaza ngo ni ibiki twize twagiye kugeza kuri uyu munota uyu munsi, ni ibiki twaba twarasobanukiwe? Batubwira ko nous devrions savoir pour nous-mêmes ce que constitue le christianisme, qu'est-ce que la vérité, qu'est-ce que nous avons reçu, quelles sont les règles bibliques, les règles qui nous ont été données de la plus haute autorité. Hari ibintu tuba tugomba kwibaza. Tugomba bwacu gusobanukirwa n'icyo ubukristo bivuze, tugasobanukirwa n'ukuri uko ariko.
tukareba noneho tukagenzura ibyo twabwiwe cyangwa ibyo twigishije n'ibihe, tugasireba noneho amahame agenga ibyanditswe byera, tukareba uburyo twahawe n'ubuva mu ijuru bw'uburyo dushobora gusobanukirwa n'ijambo ry'Imana. Ubwo numva nagaruka kuri biriya amaze kubereka zina ngingo 3 na biriya twabonye uko tugomba kugira dute, aribyo tugiye kureba uburyo tugomba kuyufata tugasobanukirwa yuko umucyo w'ubugorozi bwatambutse kera ufite aho uhurira n'ibyo tugeze mu ngubu. Nizo mpamvu iyo tubifashe neza no kuvuga ngo kuva mu itangiriro kurinda tugera uyu munsi hari umucyo twagiye duhabwa, ariko uko umucyo w'ubugorozi wagenda guza icyagiye kigaragara nuko byageraga nyuma akagira ate igihe cy'umwijima kikongera kikagenda cyangwa kikagaruka, hakazongera bite, hakazongera guhagurutswa undi mucyo w'ubugorozi kugira ngo abana b'Imana bongere bagaruke mu mucyo. Ikiba cyaragombye kuba rero nk'uko tubibona mu kigwa tubona cy'ubuturo bwera, nuko umuriro uri ku gicaniro hariya muri kiriya cyuma cyahera, umuriro uhora uhari, uwo muriro utagomba kuzima. Ni ukuvuga ngo uwo mucyo twari watanzwe mu gihe runaka wagombye kuba uhita ufatana n'undi wakurikiyeho hatabanje kunyuramo uwo mwijima, bigakomeza noneho tukageza muri iki gihe cyacu turi mu ngubu, umucyo koko ari umucyo w'agatangaza. Aribyo byatumaga ibyo ngibyo nabyo bikaba byatuma ba bandi twagiye tubona hari intumwa kuri zageze aho zikajya zifata ibintu nk'uko babibabwiye bati wo mu muryango wa Yuda mwene Dawidi azaza, bakobyumva ukundi, ndetse ababigishaga bakabaha inyigisho zitari zo, kandi hari ibyigwa, hari umucyo uhari ubesobanura neza. Ni ukuvuga ko umucyo utarazimijwe baragomba kuba barasobanukiwe, ndetse ubwo ni ukuvuga ngo Kristo mu kuza kwe ntabwo yari kuba yarabonye ahubwo yari kuba yarasanze ko abantu bamwiteguye bashaka kumwakira. Ni nabyo natwe no mu gihe cyacu ubu turimo, kubera ko natwe ari ibyo bihe byatambutse, birasaba kugira ngo n'uwo muriro twebwe nabwo kugira ngo tuwatse, birasaba ko twongera tukagenda tugahera muri kiriya gihe cya kera, umuriro wakaga icyo gihe, tukagumya tukahuza n'ubundi wakurikiyeho, tugakomeza tukaza uko umucyo w'ubugorozi ubagiye biba, uwo muriro ukagumya ukaka, ariko ukongera ukagumya kurinda tugera kuri iki gihe tugezemo. Ubwo ni ukuvuga ngo bya bihe by'umwijima byagiye biba, ibyo by'ibyo ni ukuvuga ngo byagumye kujyana n'ibyawo, uwo mwijima wagumye kujyana n'ibyawo, ahubwo twebwe tukongera tukagira uwo mucyo watanzwe kuva ku gihe cya Edeni, tugakomeza uwo mucyo tukaruho tugendaho, noneho ibyo by'umwijima byo bikajyana n'ibyabyo. Ahubwo ni ukuvuga ngo uwo mucyo noneho ni ukuvuga ngo tuba dushobora gusobanukirwa. Ibyo ni nabyo bitwereka icyatumaga ngo Kristo niyabaga ari gusobanurira abigishwa cyangwa se n'abandi, na cya gihe twabonye ariko kureba yasanze mu nzira ye Emawusi, yarabajyanaga bakabajyana kuva kuri Mose, akabazamura bagareka ku byanditswe biri, akabazana kurinda bereka noneho bakahita basobanukirwa neza. Ni nabyo mpamvu natwe muri gihe cyacu biba bidusaba kugira ngo noneho uwo mucyo watambutse wa kera tuwuhuze n'undi wakurikiyeho, gutyo duhuze n'undi, dukomeze tuze tugere ku gihe cya Kristo, dukomeze kuri kiriya gihe cya ba Mireri, dukomeze noneho kuri gihe cyacu, umucyo ukaba ugize ute, umucyo ukaba ari agatangaza, abantu bose bari kubona neza wa mucyo turi kubona neza. Nizo mpamvu iyo dukomeje turabona yuko hari uburyo abantu bagombaga kwiga
ukuri kujye tuyora ukuri gutangazwa imirongo ku mirongo cyangwa se tugomba kuvugira imirongo kuyifata kunuza ku mirongo yayo. Nidusoma amagambo tubona muri Yesaya igice cyaho cya 28, Yesaya igice cya 28, ntabwo ndumva nasobanutse ariko ikoto dahera kuri umurongo wa 7. Hari ikibazo cyari kivutse cyari cyaravutse ari kiragiye hari ikibazo cyari gihari, nuko kuri kiragiye Yesaya mwibuka neza yahamagawe mu gihe cyo kugira ngo agarure umucyo, mbese ategure ubwoko bw'Israeli kwakira umucunguzi. Niho tubona hari ibihamya byinshi byari biri mu gihe cyari igihe mbese cyo kugira ngo abagaruke mu nzira koko nyabyo. Ndetse ubwo n'abandi bakurikiyeho urabona noneho bicaraje kugaragara nuko iyo dukomeje tubona ko twageze muri kiriya cyabaye Yeremiya na Ezekiyeli. Noneho icyo gihe ubwoko bw'Imana bwo bwari bugiye rwose buri guhabwa imiburo ya nyuma yuko bagiye kujya muri Babuloni. Aha muri Yesaya igice cya 28 hari ikintu gikomeye nshaka kugira ngo icyo duheraho kandi kidufashe gusobanukirwa, nuko muri kiriya gihe hari ikibazo cyari kiri kuvuka. Ikibazo cyari kiriho cyari kiri ari kutubwira ko ngo hari abatambyi sinzi niba reka turebe, reka ndebe mu Kinyarwanda menya ariho byakumvikana neza cyane. Kuri Igifaransa birabyantera kubona kugira ikibazo cyo kubihindura. Reka ndebe niba nakoresha Bibiliya iri harinye. Reka nkoresha, ndabona nyibonye. Turebe muri Yesaya igice cya 28. Muri igice cya 28 turahera ku murongo ahanga kuri Imana yari kuburira Abefurayimu cyangwa se Abefurayimu ni ya miryango 10 ya Isirayeli, ariko babura kugerekeye n'ubwibone bwabo. Reka ya magambo ariko no nyuma none akabwira n'ubwoko bwa n'abayuda nabo Royome disi cyangwa se abayuda na Benyamini bari batuye mu majyepfo nabo bose bakabugurira. Noneho icyagaragaye ntabwo gufata umwanya wo kubisoma kugira ngo ugiye gutwara umwanya munini cyane, ahubwo mwebwe bwanyu mu bisome. Noneho ku murongo wa 7 reka basimbukiraho aho ahura n'Abayuda, aravuga ngo ariko n'Abayuda nabo baradandabiranywa na vino, igisindisha kirabayobeje. Umutambyi n'umuhanuzi baradandabiranwa n'ibisindisha, vino ibamazeho, bayobejwe n'ibisindisha. Iyo bagiye guhanura baradandabirana, iyo bagiye guca imanza barategwa. Ameza yose yuzuye ibirutsi n'imyanda, nta heza na hato. Azigisha ndubwenge, kandi uwazamenyesha ubutumwa ninde? Nabavuye kwibere bacutse, kuko ibye ari ugutoza. Itegeko rikurikirwa n'irindi, itegeko ku itegeko, umurongo ku murongo n'umurongo ku murongo. Ahangaha aha bikeya na hari ibindi bikeya. Ayo niko ubwo nibwo buryo ahangaha yenda mwongere muze kuvangera mu bisome neza, murumva ko ahangaha turi guhabwa iki. Ari kubona ko hari ikibazo gikomeye cy'uko abagombye kwigisha cyangwa se bagombye kuvuga ati
aba bantu bamaze kuba abasinzi nta icyo bashobora gukora, ariko noneho akavuga ngo none nini nzamenyesha ubutumwa. Azigisha n'ubwenge kandi ntuzamenyesha ubutumwa. Niba abantu bari bashinzwe gutanga umucyo none bakaba ari abasinzi, bakaba badashobora kuba bakwakira umucyo, none bizagenda bite? Ko uburyo yabigisha ko agomba kubajyana kuri ibyo bya kera, ko agomba kubashyira ku itegeko rikurikirwa n'irindi, cyangwa se rinye siri rinye, itegeko ku itegeko, umurongo ku murongo, precept sur precept, rinye siri rinye, rinye siri rinye, MP ici MP là. Ibyo ni ukuvuga ngo nibwo buryo Imana ishaka ko abantu biga. Noneho ahubwo azavunagura, ahubwo azavugiganira n'ubwo bwoko mu kanwa k'abanyamahanga b'urundi rurimi. Ubwo bwoko nibwo yabwiye ati uku niko kuruhuka, mureke urushye aruhuke. Aha niho buruhukiro, ariko banga kumva. Nicyo gituma kuri bo ijambo ry'Uwiteka rizaba itegeko ku itegeko, umurongo ku murongo n'umurongo ku murongo, aha bikeya hariya bikeya, bagende bagwe ngazi, bavunike, bategwe, bafatwe. Ijambo ry'Imana niryo rigira rite? Niba twibuka Kristo aravuga ngo nta wacira urubanza, ahubwo ijambo yavuze niryo rigira rite, niryo ricira abantu urubanza. Aha ngaha yongeye kwereka ayo mahame, abo ngabo bagombaga kuba barahawe biriya, basanzwe batabikora, batabishobora, kubera ko bamaze kuba basinzi. Nabyo iyo mu buryo bw'umwuka tuvuga abasinzi, nabo bose bari kujya kwifatira ibyo nyigisho z'ibinyoma bihuye n'imihango n'imigenzo yabo, aho kugira ngo bahame mu kuri kw'ijambo ry'Imana. None ikibazo kivutse nuko aha tugeze nuko ngo abo ngabo ntibazashobora kubikora, ahubwo noneho ngo Imana izakoresha abandi, ariko kandi bizanakoresha nabo bazabyiga bate? Ni ukubigira ngo izabazana kwa buryo y'amahame ni yandi none ni rya jambo n'ubundi rizacira urubanza babandi babyanze. None aha ngaha kuri mirongo nyine ari ni ihame, iryo hame dusanga n'ubundi ryarakoreshwaga kuva na kera kose, kandi ryakomeje kugira rikoreshwa. Ahubwo twebwe noneho ikibazo kivuka ni ukuvuga ngo muri iki gihe turimo, mbese natwe tubifata cyangwa se natwe yenda ntabwo twaba twaraguye mu mutego, tukaba natwe yenda twifatira inyigisho tukaziha ubusobanuro twishakiye, aho kugira ngo dufate uburyo bwiza bwo gufata bya byigwa kugira ngo turebe wa mucyo wa mbere, fatikanye n'undi mucyo ukurikiyeho, dukomeze tugenda dufatikanye noneho kugira ngo noneho wa mucyo wa nyuma turimo wa nyuma nawo urushaho kuba waka uko bikwiriye. Dore uko muri make rero ibyo bintu bimeze, ni uko izo ngorane unyihanganire, izi ngorane zo zirahari pe, zirahari ku buryo noneho haba icyo kibazo cyo kugira noneho tukavugwa muri confusion, mu rujijo, hakaba ikintu cy'urudubi. Reka dukomeze gato turebe icyo baratubwira. Naho twari tugeze muri ubwo buryo bwo turi quand la vérité soit présentée telle qu'elle est en Jésus, ligne après ligne, précepte après précepte, ici un peu et un peu là,
non, que la vérité, n'amagambo tubona muri evangelize muri kuri page ya 186 batuvuga ngo que la vérité soit présentée telle qu'elle est en Jésus, ligne après ligne, précepte après précepte, ici un peu là, un peu là. Ukuri gutangwe nk'uko kuri muri Kristo, umurongo ku murongo, ibitegeko ku itegeko, bice hano n'ibindi hari. Iryo nibyo hamwe nk'uko urabona rikuri hehe, turi mu gitabo cya Evangelize kuri page ya 186 n'umujakazi w'Imana waranditse ibihoro byanditseho, ariko kongera kwibutsa abantu ko bagomba kugira bate, ko tugomba kwiga dushobora kumenya uko kuri twagutangaza tugendeye kuri iyo mirongo ku mirongo, turi guhuza iki, turi guhuza ya mirongo ya mucyo w'ubugorozi kugira ngo dushobore gusobanukirwa naho tugeze. Ceux qui sont engagés dans la proclamation du message du troisième ange sont des écritures selon les règles de William Miller. Abari mu murimo w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu, igihe ndagitsindagira cyane, aba bantu bari mu butumwa bwa marayika wa gatatu bagombye kwiga ibyanditswe bakurikije amategeko ya William Miller, amategeko nawe yakurikije. Twibuke yuko muri promesse kiri ntabwo yenda mu mise bibasomera nabyo, muri promesse kiri kuri page yaho 229 batubwira ko yo abamarayika bazaga kwegera Miller bakamwereka uburyo bakamuha umucyo, ndetse twibuke ko aribo bamuhaye amatariki atatu, ayo matariki atatu ariyo yahereyeho, hari itariki ya 500 nako 400 nibyo ni 457 mbere y'ivuka rya Kristo, na 677 mbere y'ivuka rya Kristo, na 508 nyuma y'ivuka rya Kristo. Aya matariki atatu yonyine niyo yahereyeho ashobora gusobanukirwa neza noneho n'uburyo ubuhanuzi buri kugenda no burambu bwose bumeze. Noneho tukasanga yuko bagatubwira ko ngo aya mahame nkuko twabibonye muri Yesaya 28, ayo mahame niyo abagomba kutugenga mu buryo turi kwiga. Kuri abo ngaba la parole de l'Éternel, donc ijambo ry'Uwiteka rigomba kuba ari itegeko ku itegeko, règle sur règle, ihame ku ihame, umurongo ku mirongo, bimwe bikeya hamwe n'ibindi hariya, ibyo kagerageza guhuza ibyanditswe kugira ngo bashobore gusobanukirwa neza n'umucyo w'icyo bishatse kuvuga. Ligne sur ligne, ubwo kwiga uburyo ngubwo hari icyo bidufasha kubona ubutumwa bwiza mu buryo bw'ubuhanuzi. Ni ukuvuga ngo buri kutwereka iki, bidufasha gusobanukirwa n'umucyo w'igihe kigiye kiri imbere, kuko iyo umaze kubona bimwe bihita bitwoherereza iki, bitwereka kundi. Nkuko twabibonye nuko umucyo wa mbere niwo ushobora gutuma none ukurikiraho tubusobanukirwa, none ukurikiraho none ukarushaho gusobanuka cyane, kubera ko tugera no kugenda wa wundi wa mbere tugera turushaho kugera twongera ubumenyi, none nyuma rwose ugasanga none ibintu rwose none birushaho gusobanuka neza ku buryo bwumvikanye cyane. Les membres de l'Église de Dieu ont besoin d'être instruits et éduqués, ligne sur ligne, comme une classe biblique. Abizera b'itorero bakeneye kwigishwa no kuyoborwa, kwiga no kwigishwa umurongo ku murongo, nko mu ishuri rya Bibiliya.
les 9/10 de notre peuple, y compris beaucoup de nos enseignants et de nos ministres, se contentent de vérité de surface. Abantu 9 ku 10 ubwo kumumva ko ari benshi cyane. Umuntu umwe wenyine uvuga ngo umuntu umwe mu bantu 10 umuntu umwe wenyine niwe ushobora kuba yiga ku ijambo ry'Imana uko bikwiriye. Batuvuga ngo les 9/10 de notre peuple, abantu 9 ku 10 mu bantu b'ubwoko bwa mu itorero, ndetse n'abigisha n'ababwirizabutumwa bo bifatira gusa inyigisho zo hejuru bakarekera aho ngaho. Ni ukuvuga ngo icyo badakora ni iki? Ni cya kintu kirekire cyo gufata ubutumwa ukabuha ukabushyira mu myumvire, ugatanga ukabujyana mu busobanuro bwa gihanuzi. None amenshi bo ikibazo kivutse kandi nacyo bikiraho henshi cyane, nicyo gufata ibyanditswe ukabisoma nk'amateka, ugasanga gusa biri gusa biganira ku kintu cya morale, ibintu by'ubuzima bwacu busanzwe gutya, ariko none ubijyane ku byerekeranye n'uburyo bw'ubuhanuzi ngo bugenda buganisha ku iherezo cyane, ubuherekeza cyane ku iherezo ry'umurimo Kristo atuyobora. Ni ukuvuga ngo igihe ya mirongo utashoboye kuyishyira imirongo ku yindi ngo ushite ubone n'umurongo wa igihe cya nyuma, ntabwo ibyo byakorohera kugira ngo ushobore gusobanukirwa n'icyo gihe cya nyuma, kuko hari ibindi bimwe nanone uba udafite bituma udasobanukirwa. Ibi byo ku murongo tugomba kwiga ku murongo ku yindi. Des centaines de nos membres devraient être au travail et ils ne font rien ou peu de choses pour l'avancement du message. Abantu benshi amajana n'amajana mu bizera bagombye kuba bari ku murimo, ariko nubona ntacyo bakora, cyangwa se nicyo bakora ubona ari gito cyane muri bwo gutuma umurimo w'Imana ujya mbere. Ceux qui ont eu le privilège de connaître la vérité, qui ont été instruits règle sur règle, précepte sur précepte, un peu ici et un peu là, ont une lourde responsabilité envers les âmes qui n'ont jamais entendu parler du dernier message évangélique. Abantu noneho bagize amahirwe yo gusobanukirwa n'ibyanditswe, bize umurongo ku imirongo ihame ku ihame, precepte ingingo ku yindi, bimwe bikeya hanga n'ibindi bikeya hirya kuko twabaye muri Ezayi, twabaye muri Yesaya 28 mu 13. Abo bafite une lourde responsabilité envers les âmes qui n'ont jamais entendu parler du dernier message évangélique. Abo bafite inshingano ikomeye cyane kuri abo bantu batigeze bumva umuburo, ijwi bumva ubutumwa bwa nyuma buheruka. Ni amagambo ari muri témoignage, igitabo cyaho cya 3 umurongo kuri page aho 119. Nuko rero bene data, izi ngingo gukorera kugira kuzibereka, mushobora kwibaza muti yenda se ngo tugeze cyangwa turi he. Ibyo no kuvuga ngo buri wese aho hari ashobora gushaka gusuzuma, ndetse yenda byamufasha no gusobanukirwa neza n'ikibazo dufite kuri ubu ngubu hirya hino, kubera kwiga ibyanditswe nabi, bamwe nyine bahitamo kwihamira mu butumwa ubungubu nyine
buvuga iby'imibereho yacu ya buri munsi, ariko noneho ntibaganishe ku byerekeranye n'ubutumwa buganisha ku irangira ry'imbabazi cyangwa se kwerekana uriya butumwa bwa marayika wa gatatu butuganisha ku nyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ni ukuvuga ngo ntabwo babijyana ubutumwa ngo babushyire babuhuze n'amateka y'isi turimo muri iki gihe. Ibyo iyo bigenze bityo, ikibazo kivuka ni uko nyine abantu bibera mu ki bihamira mu bintu byo mu ki byo ibihura gusa n'utubazo twacu twa buri munsi, ugasanga noneho bibagiye kuba ibintu bimeze nk'amateka, ugasanga bigiye kuba nk'ibintu byo kwiganirira gusa. Ijambo ubutumwa noneho bukabura iki, bukabura za mbaraga za zindi zituganisha mu buryo bwerekeranye n'ubuhanuzi bwa bundi butwerekaho ubutumwa bwiza buhurira n'igihe cya nyuma tuba turimo. Ibi bintu abagombye gutwara ubutumwa buheruka, ubwo ndavuga abadivantiste, uyu mucyo bari bawufite kandi nk'uko twari turi gusoma ibihamya byari biri mu gihe cya kera, ariko byageze mu mwaka w'ibihumbi 1919 ibyo ngibyo batangira kubishyira ku ruhande. Ndetse muri icyo gihe nibwo batangiye kugenda kuko barushaho kugenda barushaho kwigira mu bintu bimeze nka filozofi, barushaho kugenda bata ukuri kose n'uburyo bagomba kwiga kugira ngo bashobore gusobanukirwa. Nyuma yaho noneho batangira kwizanira imyabo myumvire yindi, ndetse byageze mu mwaka w'igihumbi 1930 ubwo buryo barabushyize ku ruhande. Ntagiye rero gukomeza amateka y'itora uko byagenze mu nkomeze, yenda nsimbuke gatoya. Nuko ikigaragara nuko twamaze kujya mu mwaka w'igihumbi 1957, icyo gihe byose noneho byari byaramaze gusa nkaho byibagiranye, ndetse noneho n'amahame yari yaratumye itorero rigira imbaraga, ndetse bya butumwa bwari Imana yari yabahaye bwari bw'abamarayika batatu, nabyo bwose noneho basanga bubaye batangiye kubukerensa nabo bashyira ku ruhande. Barabukerensa kugeza ubwo noneho logigement investigative, urubanza kagenzuzi, no kuba bamuri muri hano ubutumwa bw'amarayika wa gatatu byerekeye n'urubanza, nabo basa ngaho batangira kubukira ku ruhande babukerensa. Bigera ubwo noneho bakerensa n'icyo twari usobanukiwe byerekeranye n'iby'agahembe gatoya, byerekeranye n'iriya nyamaswa y'ibyaje 13, batangira kuvuga ngo ubusobanuro bwari bwaratanzwe icyo gihe ngo ntabwo ari bwo. Ni nazo mpamvu n'ubu ngubu izo ngorane turi kuzibona mu matorero hirya hino, agasanga n'abayobozi bamwe babandi twari twasanzwe bashikamye cyangwa se bari basanzwe bayobora abandi, none ugasanga bagize bate ubutumwa bagiye kubabwira bati ntabwo hariya byari imyumvire yakigura cyangwa burya ntabwo ariko byari bimeze. Ugasanga noneho ijambo ry'Imana barigize urujijo, habaye urudubi. None ugasanga bwa mucyo w'ijambo ry'Imana wagombye korohera buri wese akawumva akawusobanukirwa, ndetse noneho kwa kundi kumfata kugira ngo tuhuze n'ubuhanuzi, kugira ngo noneho dushobora kuba twafata umucyo watambutse imbere noneho tuwuhuze n'uwundi, noneho muri iki cyane noneho tuba dufite umucyo wose wuzuye. Ugasanga ibyo byose noneho bigize bite birapfuye. Nguko ingorane turimo muri iki gihe bene data, igituma n'ubu ngubu ndetse bamwenshi, ndetse ubona no muri navuga no mu mashyirahamwe y'ubukorerabushake, ndetse n'ubwo minisiteri zimwe na zimwe nazo usanga nazo umucyo zifite ari ibyo ngibyo n'ubundi bari barasobanukiwe mu matorero yari barimo n'ubundi, ariko no mu matorero nawe barimo bigaragara yuko umucyo nawe bagize bari barawutaye kera. Ahangaha rwose murabibona, muzabona ingero nyinshi cyane aho ibyo byigwa byose usanga hari ikibazo cyo kubicanga, none ugasanga abantu bayoboye ukuri bagomba gufata. Nyihanganire. Nuko rero bene data, turangirije ahangaha, ntabwo nagiye kure cyane, ariko icyo nashaka kugira ngo mbereke nuko
batwereka ko umuntu bagomba kubwiriza ubutumwa bwa marayika wa gatatu bagomba kuba nabo basobanukiwe n'ubwo buryo bashobora gufata ibyanditswe bagafata ayo mateka y'umucyo w'ubugorozi, umucyo w'ubugorozi bwa mbere, uburyo uwo mucyo w'ubugorozi bagomba kuwuhuza n'undi, bakongera bakawuhuza n'undi, kugeza ubwo noneho abari muri icyo gihe cya nyuma bo bagomba kuba bagira bate, bagomba kuba bafite umucyo wose wuzuye. Izo twabonye ko aricyo byavuyemo intandaro y'uko bariya mu gihe cya mbere bagiye, ubwo ndavuga bariya mu gihe cyo Kristo, abitegura Kristo cyangwa se n'izina ntumwa zo ku gihe cya Kristo batasobanukirwaga neza n'ikiriya kigwa cyoroshye cyo gusobanukirwa intambwe eshatu zonyine, no gusobanukirwa yuko ibitambo byatambwaga byabaga bishushanya amaraso ya Kristo. Ikigwa cyamaze amasiyekere n'amasiyekere, cyamaze imyaka 2000, aricyo kintu wari kwiga cyonyine gusa. Ntabwo byumvikana ukuntu icyo kigwa cyangwa kitari cyarumvikanye mu ntekerezo z'abantu, ibintu bakoraga buri munsi. Umwaka warangira bakongera bagatangira, ni ukuvuga ngo umwana yakuraga uko umwaka kuwundi, aricyo kigwa yongera basubiramo. Ariko byagaragaye ko ngo Kristo mu gihe cye n'ababikoraga baba bitwa ngo bari abatambyi, nabo bari batari gusobanukirwa ibyo bari gukora. Baratambaga gusa, noneho byarabaye imihango, batari kumva yuko ibyo bitambo bari gutamba bishushanya amaraso ya Kristo. None ubwo Kristo noneho we abonetse, igitambo kikaba kibonetse, kwibyo ngibyo byose byaragiye. Ariko ubu ngubu intama n'amatu, intama birirwa none bazina n'ubakirwa bazikinja ngo ni uburyo bwo guhura n'Imana, kandi ibyo byose byararangiye. Murumva ko ingorane ziracyahari. Bene data rero, ubwo murabona ko niba none ubutumwa twahawe twigishijwe, ubwo noneho buheze kuri iyo ngingo gusa ya mbere, ntidushobora gufata umucyo w'ubugorozi bwakurikiyeho ngo noneho tube tugenda twumve muri icyo gihe cya Kristo, muri uwo murimo wo kutweza no kudutunganya, ngo noneho nyuma y'icyo gihe noneho twumve yuko hari ubutumwa bw'abamarayika batatu buri gutegura bagomba guhangana n'inyamaswa, bitegura ubutumwa bigerekeye n'urubanza. Aribyo bitwereka Kristo nk'umutambyi mukuru, wowe ugomba kutunyuza imbere y'intebe y'urubanza, utuvugana imbere y'intebe y'urubanza. Niba uwo mucyo utangwa kuva muri Edeni wiyerekeye n'ibitambo, tutashobora kuwuhuza n'uwo murimo Kristo dukora wo kutwoza no kudutunganya, adutunganyiriza iki? Adutunganyiriza kutunyuza imbere y'intebe y'urubanza, kutwambika umwenda wera kugira ngo dushobore gutambuka imbere y'intebe y'urubanza. Ubwo murumva ko ubwo butumwa twaba twigisha cyangwa twaba twarigishijwe bwaba hari icyo bubuze. Birasaba yuko dushobora gusobanukirwa neza n'izo ntambwe eshatu. Izo ntambwe eshatu arizo zishingiyeho ubutumwa bwiza. Ubwo ubutumwa bwiza tubona muri Matayo 24 batubwira ko 24:14 bugomba kwigishwa ku isi yose, nyuma yose noneho bikaba bihamya Kristo akabyo nyuma akagaruka. Birasaba yuko ubwo butumwa tugomba none kandi tukabufata none muri ubwo mucyo werekeranye no kuhuza n'amahame nako n'amateka yirangira ry'iyi si, yirangira ry'intambara yatangiye muri Edeni, tukaba tukashaka kubihuza. Niba tudashobora guhuza ubwo butumwa n'ibyo ngibyo, habari ikibazo. Bene data, nuko dushikame kandi twongere tugaruke ku mahame y'ijambo ry'Imana. Kandi ikindi tunongera gutsindagira, nsaba buri wese aho yaba ari, muri bikeya yamenye ashobora kubitanga uko biri, bitavuze ko icyo gihe ngo niba asobanukiwe bikeya ntabwo ari byo bimugira umukozi wa Satani. Oya, muri ibyo bikeya asobanukiwe ari kubitanga uko abizi, ariko ishyaka riba rikwiriye gukorwa ni ukuvuga ngo niba hari umucyo yagisobanukiwe, nko kuriya byabaye kuri Apolo, nawe aba agomba kuba yiteguye kugira ate kwakira uwo mucyo kugira ngo arusheho gukomeza ajyana abandi mu nzira. Ntahame kuri bwa butumwa buvuga ngo Kristo yaradupfiriye,
ariko akaba atashobora kuba yasobanura umurimo Kristo adukorera, akaba atashobora gusobanura ngo ababwira ati dore aho tugeze none mu mateka muri wa murimo Kristo azadukorera. Gusubiza cya kibazo kuvuga ngo ibyo bizaba ryari, utashobora kugisubiza ukoresheje umucyo dufite mu byanditswe, no kuvuga ngo bari ikibazo, no kuvuga ngo bisaba ko n'abantu basobanukirwa na Daniel n'ibyahishuwe kugira ngo bashobore kugera kuri izo ngingo. Tuzagaruka ubwo, no kuvuga ngo tugiye kuzahishingira kuri ubwo buryo bwo kwiga, nibyo bishobora kuzatuma nanone dushaka gusobanukirwa. Ndumva renda raka kantu mu gitabo renda, ariko ariyo ndangirizaho nubwo natinze cyane, ariko mu nyihanganire reka iyi taburo kugira ngo nanone nyaktualize nyibutse kugira ngo tuyirebe neza. No kwitaburo, iyi taburo ikidufasha nuko idufasha gusobanukirwa neza n'ukuntu nyine ubwo butumwa bwatanzwe. Ukuvuga ngo aho dufite amateka yo kutuba marayika wa mbere, marayika wa kabiri, twagera kuri marayika wa gatatu mu gihe cy'urubanza, noneho twongera gusabwa yuko hagomba kugaruka iki, hari ibyahishuwe 18 bireba byaryo bijyana na Daniel igice cya 11 umurongo 40-45, rero n'ibyahishuwe 13, nk'uko nanone kuri iriya murongo, kuri amateka y'abamirere nanone twari dufite Daniel igice cya 8 umurongo wa 14, ibyo tugaga by'umweru 2300, dufite n'ibyahishuwe igice cya 10, dufite none n'ibyahishuwe 14. Ubu ni ukuvuga ngo Daniel 8:14 kuri uriya murongo wa mbere ugiye mu mateka y'abamirere. None mu mateka yacu twebwe turi kurangiza amateka y'isi, dufite Daniel igice cya 11 umurongo wa 40-45. None nk'uko nanone muri kiriya murongo wa mbere hari ibyahishuwe igice cya 10, twebwe hano dufite ibyahishuwe 13, nk'uko hari ibyahishuwe 14, kuvuga turi kureba ku murongo w'ibyahishuwe 18. Mwihangane, kuri ibyahishuwe 18 rero ukaba ariho nanone tubona aya mateka ari kurangiza, ariho tugezeho ngo tukagera dushyira irangira ry'imbabazi, la fin du temps de grâce. Buko rebe data, urundi tuzarushaho kubyimbikaho uko iyi taburo tubwira ukuri kwigiye tugezemo. Iyi none yivuzeho gatoya, ariko n'ubundi n'ibindi byose turi kwiga n'ubundi byose bizaba bishingiye kuri iyi taburo. Tuzabigarukaho kuko tuzagera ubujyaje 13, tuzabireba ku buryo bw'imbisi turi kubihuza n'ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Imana y'ubuntu ibagumye kubana namwe kandi bagirire neza, mugumye gushikama mu bihe bikomeye kuko tubirimo birakutugaragarira twese. Igisigaye no kuvuga ngo amatabaza yacu ahore yaka dukenyeye, kuko icyangombwa ikiduhangayikije ntabwo ari ibiri kuba hirya hino bizaba, ahubwo twebwe cyangwa kujya kuduhangayikije no kuvuga ngo mbese koko turakenyeye, mbese koko amatabaza yacu ari kwaka, naho ibindi ibyo byose byo bizaba. Twebwe igikeneye kugira ngo twambikwe imbaraga zo kugira ngo tuzashobore guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Imana y'ubuntu ibagire neza. Abamurya kuri Facebook namwe ndabasuhuza, ndabaramukije. Imana buri buryo kubagirira neza, ubwo tuzongera ikindi gihe. Imana tugumye dushikame, mureka dushimire Imana yacu kubw'akanya duhaye. Data wera Mana yacu, ushimwe kandi uhimbazwe kuko uri umunyempuhwe kandi utugirira neza, atari uko turi abakozi bashimwa, ahubwo buri gihe cyose ujya kutureba n'amaso y'umuntu imbabazi ukatugirira neza. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ndagushima ku bw'aka kanya data duhaye, n'aba bene data bari muri impande zitandukanye bari gukurikira iki kigwa, ndetse ndagushima n'abandi nanone uzakora ku mitima bakabikurikira kugira ngo urusheho kubafasha, ndetse ni wowe mwamuzi ibikwiriye byabagirira akamaro. Ndakwinginga data ngumye kubakomeza kandi bashikame kugira ngo batazatembanwa n'umunyaga, uzi nk'ubwo ibihe bikomeye birushaho kuza bitwegera, uzasange data bashikamye. Duhe natwe gukorera ibikwiriye kandi duhe gukiranuka mu byo waduhaye, utugumye kongera ubwo mucyo twakira ukuri. Ni mu izina ry'umwami wacu Yesu tugushimira data, amen.
tuzongera rero ngo twakongera kuganira muri ikindi gihe Imana ibyo kubana namwe ndabasabira nanjye ndisabira mu izina ry'Umwami wacu Yesu amen.